Undorere iranyane ngo ubundi birasa iri ngiri ngeze mu ndiri ntarayibona. Gashira hano. Nari nakubuze. Shyira hano sha, ibyo ngwa nibyo nshaka ngiye. Ariko nyine iyi ntuzo ntabwo ndayiguha. Neza hari ibyo ushaka gusigaza. Reka nkubwize uko wanyaniye. Ngaho nyumvire kandi. Nabba nakoresha Nagusimanye. Byose ugomba kubimasha. Nese ubeka ari njye wowe nyirabayazana kugira ngo ubigereho. Twariye. Amafaranga yo ndaguhaho wenda Yose. Wakenewe kubera yuko n'ubundi hari abantu bakuba. Aya sha ntabwo nayemera yo ngayo. Ariko uyu mwana ni muzima, ariko mana yanjye. Haze sha. Uyu mwana. Nese uragira ngo nseke mbabaye sha. Shira hano mana, ariko utajya ugorana. Wabigira ibintu birebire ugasanga ngo umenye amabinga. Kandi uko mvuga ndi guseka ukagira ngo ndi gukina sha. Reka nkubwize ukuri, sibyo? Hariya nta kazi karenze wakora. Mana utabigira ibintu bya danje, utabiremereza pe. Aya nta shati uzarya n'ayanjye. Yandi ariko utajya wigira umuntu umurezi. Ahubwo reka Oya, ntabwo uzi Imana ikindi ni njye waguhaye ntabwo uzi ikindi kintu agatekerezo. natsindiye. Uravuga iki? Uravuga iki? Uravuga iki? Aya ni amafaranga. None ushaka gutwara telefone n'amafaranga so yara none mwe waba urengere. Iyo Ngaho bamfata uzana se telefone ibindi ubijyane. Umva reka nkubwize ukuri. Amafaranga afata ngaye nituyarye ugashira tuze nzaguhana. Yasha ngaho amafone amafaranga yose uyajyane. Yewe yewe. Yewe yewe. Yewe yewe. Yewe yewe. Yewe yewe. Urambaza iki? Yewe yewe. Mwamvuye. Yewe yewe. Hari ikintu agira se. Mwamvuye ariko siwe. Iyo bamwangije. Yewe yewe. Si uri kureba kimwe. Mu nda hari kunya. Bamwangije. Ihangane sha, ihangane. Bamwangije. Bamwishe, bamwishe. Nta kintu agira. Ntacyo. Banyibiriyeho se. Uretse. Tubikore gute? Uyu muntu wumvise. Tugeze ku muhanda. Sibyo? Tukizamura ku muhanda. None tugisigaye duhita twigenda. Wavuga ngo nitwe twamugiriye ibya mfura. Ntabwo baratubona, tukizamura tugishyire ku muhanda kugira ngo kigumye kugongera hano nta wabibona. Turakizamura tukigeze ku muhanda. Witwa nde? Yewe yewe. Witwa nde? Anyita namwo. Ntabwa mu rose. Wageze hano? Yewe. Mwe n'ibisambo birankubita hano haraguru binjugunyaga. Nema kavaga akasambo byawe. Kagenda nebe shomba bavuye mu rugo. Mwa kunjyana izi. Tujyane mu ntuzi. Mu buyobozi. Mwamvuyeho. Oya. Mwamvuye ariko. Kandi Mwamvuyeho. Undi wakireka tukigira. Tuzamuke. Tugeze. Tugende. Tugeze wa data we. Ntabwo tugende mwa. Tugeze. Kugira mu nyiciranga. Cyo. Mwamvuye ariko. Haguruka sha. Se ubundi nyane mbwa twayihoreye sha. Fata fata fata. Reba ukuntu mbaye mwana. Ihangane. Fata idasubira hepfo. Ye baba rulindo rulinda rurandarandira Burundi nka ndanda rundemera. Karandire mu ntuzi. Fata. Fata. Kurura kurura kurura. Ifite amaro. Ntabwo byabo. Ifite amaro mwemereye. Ubundi twarurambitse. Kandi sigire umugeri.